Aha ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga ni mu kagari ka Nyamirama. Haravuga inkuru itari nziza, ni inkuru y'incamugongo. Aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 48 yafashe umwanzuro ugayitse maze agafata ishoka akayikubita umugore mu mutwe. Uyu mugore agahita asiga ubuzima. Uyu mugabo nawe akimara kwica umugore we, nawe byaje kurangira yimanitse mu kagozi maze ariyahura nawe ahita asiga ubuzima. Ubonye umurambo w'umugore uryamye mu rugo utwikirije insina niho n'amakoma yayo. Nande rero kugira ngo uyu mugabo witwa Minani Theogene yiyicire umugore we, byaturutse ku makimbirane yari amaze igihe, ariko ngo amakimbirane yabo adasohoka hanze ngo ahubwo bakayagumana ku giti cyabo. Minani Theogene ndetse n'umugore ngo bari basanzwe ari abarokore basengera mu idini rya ADEPR, ariko ngo uyu Minani Theogene ngo yaje kujya gusengera mu cyumba cy'amasengesho maze ngo umuhanuzi amubwira yuko ngo indwara ngarwaye ngitazigira ikira kuko ngo ari umugore ngo babana mu rugo wa muroze. Uyu Minani Theogene ngo akiva gusenga yageze mu rugo maze ngo afata ishoka maze ayikubita umugore mu mutwe. Uyu mugore ahita asiga ubuzima, ndetse n'uyu mugabo afata umwanzuro wo kwimanika mu kagozi maze ariyahura. Kwaje natwe byadutunguye kubera aba bantu nyine berekaga abantu ko babanye neza nta kibazo bigeze bagirana mu by'ukuri, ariko byadutunguye nyine ukuntu twageze hano tugasanga kugurisha umugore nawe arangije ariyica. Kuvuga ngo biragaragara ko yafitanye amakimbirane ariko atagaragara hanze yaba mu muryango uko ari babiri, umugore n'umugabo. Kuko mu ngo twari dufite zibanye nabi, ntabwo urugo rwari rurimo, kuko n'abantu basengeraga muri ADEPR. Umuyobozi w'uyu mudugudu kimwe n'abaturage batuye muri aka gace banenze imyitwarire nk'iyi, ariko bavuga cyane ku bijyanye n'abahanuzi b'iminyoma bo muri iyi minsi y'imperuka, aho ngo babagereranya n'abapfumu bakavuga ko ngo aba bahanuzi nk'aba leta ngo yagakwiye kuzaziba kurikirana hakiri kare, ubundi ngo bakaryozwa ibyo bagenda bakora. Nkurikije ukuntu nabyumvishije, ndasaba abanyarwanda kazi ko twaba ijisho rya buri muntu ku giti cy'undi. Nimba uturanye n'umuntu ukumva bafitanye ikibazo cy'amakimbirane, ukabimenyesha abayobozi. Mana we, bariya abantu bahanura barabeshya cyane. Ni n'abapfumu byo abo bahanura b'inyoma, aba bano biyita abahanuzi. Ashobora kuza akakubwira kubwira ati dore abaturanye nibo bakugirira nabi, cyangwa se nk'uko yamubwiye ati dore umugore niwe wakuruze, ugasanga ahisamo kumplikamo ibintu mu mutwe, ugasanga ni cya gihe amatika atangiye kuvuka bitewe n'ibyo yabwiwe n'umuhanuzi. Kandi umuhanuzi inshuro nyinshi bakunze kuba bamwizera, icyo avuze hari ushobora guhita ucyemera. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muhanga Ntiziyaremye Jérémie aganira na BTN TV yihanganishije imiryango yombi, ndetse asaba n'abaturage gukomeza kwirinda amakimbirane nk'aya. Yongeye gusaba abayobozi b'amadini kuzaza bagerageza gutangira amakuru ku gihe ku bakristo babo baba basanzwe bafitanye amakimbirane. Nshaka kubanza gusaba imiryango yombi, yaba umuryango Serafina akomokamo ndetse n'umuryango Minani akomokamo, imiryango yombi yagize ibyago. Reka tubasabe ko nyuma y'ibyago twagize namwe mwagize hataza kuzaho inkurikizi abantu bashobora kwitera. Inkurikizi z'urupfu zo ntiziri bubure, kubera ko nk'uko twahoze tunabivuga n'ubuyobozi budukuriye bwigeze kubivuga, ntago turi buvuge ngo abana basigaye ntago babaye impfubyi, ko bamaze kuba impfubyi. Ariko byibuze mureke, nubwo bidukomereye bituviremo isomo, mureke dufatanye gufata umwanzuro uvuga ko kwiyambura ubuzima ari kirazira. Umuntu yabona bimubaho agakora gisida agenda mu muhanda, uretse ko nabwo hari uburyo buhari bwo gukumira impanuka zo mu muhanda, yabona atsikira agapfa ari ku rupfu abantu basa naho bikururiye. Mureke twese twiyemeze ko tugomba kurwirinda, sibyo bavandi? Uyu Minani Theogene wishe umugore wamutemesheje ishoka mu mutwe nawe nyuma akaza kwiyahura. Minani Theogene ari mu kigero cy'imyaka 48, naho umugore we yishe Mujawa Maria Serafine we ari mu kigero cy'imyaka 46. Basize abana batanu, aba bana babaye imfubyi buriburi. Gusa ariko abaturage bakavuga ko bibabaje cyane kubona abantu nk'aba bari basanzwe ari abarokore basengera mu idini rya ADEPR, umugabo afata umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwicira umugore we amutemesheje ishoka mu mutwe, nyuma nawe akaza kwiyahura.
Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ni mu karere ka Muhanga ndi mu murenge wa Muhanga mu ntara ya Majyepfo. Bamuko ndawukitiriri ya pomuri gasenyi nanguri ya ruguru ndagwaho ndawacho afataru n'abaturage mu murenge wa Kanama na Nyundo ya karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe no kwimihayiranira hagati yabo yarahagaze ngo bitewe n'uko ikiraro cyabahuzaga ngo cyasenywe n'umugezi wasebeye. Twari dusanzwe dufite ikiraro kinyuraho imodoka n'amafuso tukabona abarwayi tukabatwara kwa muganga dufashe imodoka. Ubusanzwe twari tubayeho neza nta kibazo dufite. Twari dufite ikiraro kiduhuza Kanama na Nyundo, hacagaho imodoka, nkanjye ncururiza ahangaha, ibicuruzwa byanjye byazaga n'imodoka, ariko kuva icyo gihe byahise bihagarara. Urabona nta kazi gahari kubera ko ikiraro cyaduhuzaga cyarahagaze cyavuyeho. Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo bari mu bwigunge. Turi mu bwigunge ku buryo bukomeye, n'abana bacu kujya ku ishuri biragoye kuko biri kudusaba kuba kugenda tubahetse. Umwana ashobora kutogamo kandi nawe mwabibonye ko na n'izi saha abantu bari kugwamo. Ubuzima bw'abaturage bwarahagaze. Urabona nino hirya habaga n'utunombe tw'amatafari yo kugira ngo abandi bo ni ya mihahirane twanavuzeho iriya bakubaka natwe tukaba twabona aho ya mitiweli. Turi kugira ngo rero mudufashe n'izo modoka natwe iwacu zongere zigaruke kugira natwe twiteze imbere. Hariya hacaga ishareti izanye amasaka, dore hano wasangaga twanitse amasaka akagage tukinywera ntaribi. Ariko ubu ngubu abantu benshi basubiye inyuma kubera kiriya kiraro. Nguko nabikubwira kubona ko hafunze, ubwo hano nta mihahira nihari. Ubwo mitiweli ishobora no kubura kubera ko amaduka arafunze, imisoro yarahagaze. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo batakibona uko bageze umurwayi ku bitaro ngo bitewe n'uko nta kiraro bakigira. Iyo umurwayi arwaye nijoro ntago tumuvuza nijoro, turategereza bugacya kuko amayira ari mabi. Ubu rero dufite ikibazo cy'uko umurwayi ari kurwara tukabura uko tumwambutsa ngo tugere ku muhanda. Bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zafashe kubona ikindi kiraro gishobora kunyuraho imodoka ngo nk'uko byahuzeho na mbere. Twabasaba ko mwabadusabira rwose bakadushyiraho ikindi kiraro kiduhuza kuko ubuzima bwarahagaze. Dukeneye ikiraro, abanyeshuri bakeneye aho kunyura kubera ko abanyeshuri bacu biga kuri Kanama Katolike bari gukererwa kubera kuzenguruka. None rero mudukoreye ikiraro rwose, abantu bafite ubumuga bwose bari kunyurira yapfa kuri kiyaga kilometero 5 ukongera ukamanuka muri kaburimbo uri kumanuka. Yemwe ni ukuri mukuru w'igihugu natugira impuhwe z'Imana adukorera ikiraro. Ni ukuri Imana ibaha umugisha Nyagasani. Ku murongo wa telefoni BTN TV ganira na Nyansenga yumva Monique umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyundo yadusubije muri aya magambo agira ati: hari ibiraro biteganyijwe muri proje, twaza kureba abaturage umuntu yabasura tukamenya ibyifuzo byabo tukamenya n'uburyo tubasubiza. Ubusanzwe gahunda yo kubakira umugezi wa Sebeya harimo no kuzubaka ibiraro bitandukanye, gusa abaturage bari bibaza igihe bizakorerwa bikabayobera. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni igikorwa cyitabiriwe n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi mu ntara y'Iburasirazuba ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro. Abikorera muri rusange ku giti cyabo babashije guhiga abandi mu kwishyura umusoro bashimiwe, ndetse hanashimirwa umwe mu baguzi babashije kwaka fagitire ya IBM kurusha abandi muri iyi ntara y'Iburasirazuba. Gusa muri rusange abasora bose bishimira uyu munsi, ndetse bakarushaho no gushishikariza bagenzi babo kwimakaza umuco wo gutanga umusoro by'umwihariko bakoresha fagitire ya IBM. Uyu munsi ngaruka mu mwaka w'abasora wa 2021, ntekereza yuko ku bwanjye ni igikorwa gikomeye, cyane cyane ko ari ishuri ya gatanu nakiriwe nk'umusoreshwa mwiza muri iyi ntara y'Iburasirazuba. Ntekereza ko kuri jyewe ari igikorwa gikomeye cyane, kandi nshimira na Leta y'u Rwanda yateguye uyu munsi, kuko uyu munsi ni umwe mu bidutera ikintu cy'akanyabugabo ko kumva yuko igihugu cyacu cyakagombye gutungwa n'imisoro y'abana bacu. Uruhare rw'imisoro mu iterambere twanabyeretswe mu kanya. Urabona iyi mihanda idukikije, urabona aya mazu ari iruhande rwacu,
urabona ibikorwa byose mu byukuri bigaragaza yuko iterambere y'iki gihugu ragaragara cyere kudashaka kubona ku bwanje mbona uruhare rw'imisoro rukomeye cyane muri iki gihugu cyacu nk'umucuruzi nkanje na bagenzi banje intego dufite nuko tubona yuko IBM aricyo kigereranyo cy'imisoro y'iki gihugu twese twifuza gusa badasora baratubabaza kubera yuko ibikorwa tuba twakoze bidatera imbere cyane ariko turabashishikariza nabo kugira ngo batere imbere kandi buriya nabo hari icyo biminjiriyemo iyo babona umuntu ahagurukijwe akajya imbere agashimirwa nawe yagira ishyaka ryo kuzabikorerwa ubutaha umuyobozi wungirije w'urugaga rw'abikorera mu ntara y'iburasirazuba Anita Ahayo nawe yemeza ko abikorera kuri ubu gutanga umusoro basigaye babikora babikunze rero icyo navuga nuko umusoro ubu noneho abikorera basigaye bawutanga bawukunze kubera ko baradusobanurira bihagije ikindi ibibazo dufite babasha kubikemura mu mahugurwa hari amahugurwa baduha ikindi iyo duhamagaye ngo baduhe ubujyanama runaka barabuduha rero navuga ko abacuruzi bo mu burasirazuba bishimiye umusoro batanga ni no mu gihe kandi kubera ko mu burasirazuba hari akazi kenshi hari imirimo myinshi hari companies zitandukanye ikindi twe nka PSF dufite inzego kugeza inzego zikora kugeza ubu ngubu tuba dufitiye raporo ni inzego zo kugeza ku rwego rw'umurenge bivuga rero ko umuntu wariwe wese ufite ikibazo tubasha kumugeraho komiseri mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro Karini Ngondo Jean Louis avuga ko uyu munsi washyiriweho kwishimirwa ibyagezweho ndetse no kwerekana ibiteganyijwe kuzakorwa mu gihe kiri imbere mbere na mbere ndagira ngo nshimire intara y'iburasirazuba yatwakiriye uyu munsi nk'ikigo gishinzwe kwakira imisoro n'amahoro turashimira nyakubahwa gavana wabanye natwe muri iki gikorwa kandi turashimira ndetse n'urugaga rw'abikorera ku giti cyabo baje bakifatanya natwe muri uyu munsi ngaruka mwaka wo kwizihiza abasora twishimira ibyo twashoboye kugeraho kandi tukanatanga n'amakuru ku byerekeye biri imbere insanganyamatsiko y'uyu mwaka sinabura kuyivugaho ni ukongera gushishikariza abanyarwanda muri rusange uruhare bafite mu gusaba fagitire ya IBM kuko iyo babikoze baba bafite icyo bongera ku bukungu bw'igihugu iyo buri munyarwanda wese ugiye kugura ikintu mu iduka asaba IBM ye abadufashije cyane abafashije abayifashije ubwe afashije igihugu kugera ku ntego nyinshi zo kugira ibikorwa remezo byinshi tubona mu gihugu ari amashuri ari ibitaro ari imihanda ari n'ibindi byinshi iyo misoro yinjiye neza mu gihugu rya jambo nyakubahwa perezida wa repubulika ahora avuga ryo kwigira rihinduka ukuri bireka kuba inzozi tugenda dutera intambwe ikuze yo kwigira nyine yo kugira ngo tutakomeza kuba nka bya bihugu bisabiriza buri gihe mu mahanga kugira ngo bifashwe bishobore kubaho ndumva iyo nsanganyamatsiko yasaba fagitire ya IBM wubaka u Rwanda ni ikintu gikomeye cyane bamwe mu bitabiriye iki gikorwa kandi babashije kugezwaho bimwe mu bikorwa remezo bitandukanye byubatswe muri intara y'iburasirazuba biturutse mu misoro mu gihe biteganyijwe ko nyuma y'uko iki gikorwa kizengurutse mu ntara zitandukanye kizasorezwa mu mujyi wa Kigali ku itariki 10 Ugushyingo muri uyu mwaka Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu ntara y'iburasirazuba.